Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakozi ba radiyo Inkingi basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo Inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa 9 muri 2021. Nkuko bisanzwe mu wa mbere ngiye kubasesengurira amakuru yaranze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 20 kugera ejo ku cyumweru ku itariki ya 26. Hari muri ebyiri zaranze iki cyumweru turangije, ngira ngo inkuru yabaye nyamukuru cyane ni isomwa ry'urubanza rwa Paul Rusesabagina i Kigali mu Rwanda. Hanyuma indi nkuru nayo yaje ejo bundi kuwa gatandatu n'urupfu rwa Colonel Theoneste Bagosora. Reka rero dutangire wenda kuri ya vuba ya urupfu rwa Colonel Theoneste Bagosora witabye Imana hariya muri Mali aho yarafungiye. Ngira ngo umuntu yahera kuri inkuru yamenyeshejwe nyine na Achille Bagosora akaba ari umuhungu wa Colonel Bagosora. Kuri Facebook yaranditse ati iri papa, kuvuga nyine ati papa ugende mu mahoro. Nyuma rero iyi nkuru imaze kumenyekana, ngira ngo ari mu wa mbere bayimenyesheje nyine amenyekanisha itabaruka rya papa we. Inkuru rero yakwiriye kimomo, ibinyamakuru by'isi yose birayandika. Reka duhere kuri ikinyamakuru Monde ejo ku cyumweru niho cyanditse ngo Rwanda mort de Theoneste Bagosora, cerveau du génocide des Tutsi. Iki kinyamakuru RFI nacyo ejo niho cyanditse kiti Theoneste Bagosora considéré comme le cerveau du génocide du Rwanda est mort. Hanyuma iyi ni Jeune Afrique nayo yanditse bati Rwanda décès du colonel décès de Theoneste Bagosora, le cerveau du génocide. Hanyuma bose bagiye bashyiraho amafoto ya Colonel Theoneste Bagosora. Hanyuma iki ni ikinyamakuru RTBF cy'Ababiligi nacyo cyaravuze ngo décès de Theoneste Bagosora considéré comme l'architecte du génocide rwandais est condamné à la prison à vie. Ntabwo ari byo kuko yarafunzwe imyaka 35 ndetse yarashigaje n'icyenda gusa. Hanyuma iyi Figaro nayo iravuga iti Rwanda décès de Theoneste Bagosora, cerveau du génocide de 94. Iyi ni TV5 Monde nayo iravuga ngo Rwanda Theoneste Bagosora, militaire brillant devenu cerveau du génocide de 94. Hanyuma iki ni ikinyamakuru VRT ni televiziyo y'abafurama, ababirigi b'abafurama. Baravuga ngo Oud Colonel Theoneste Bagosora cops to Rwanda Rwandese genocide in 94 is overladen. No kuvuga bati Colonel Theoneste Bagosora no baravuga ko yari cerveau du génocide, ni overladen no kuvuga ko yapfuye. Hanyuma iki ni ikinyamakuru iyi ni mort de Bagosora, nous ne souhaitons pas des obsèques en France. Ahangaha ni icyo bita collectif de partie civile ni bya wa mugabo witwa Alain Gauthier n'umugore witwa Dafroza w'umunyarwandakazi. We rero aravuga ngo ntabwo bashaka ko Bagosora bazamuhamba mu Bufaransa kuko niho umuryango uri. Aravuga ngo mu Faransa ngo bahambye Jean Bosco barayagwiza ngo bahamba mu 2010 ngo bahambayo na Simone Bikindi mu 2018. ngo ntabwo rero bifuza ko na Colonel Bagosora bamuzana, ariko urumva ibi ngibi ni bya bindi by'ubudode. Umuntu witabye Imana ubundi baramwubaha, ntabwo bavuga ngo ntagahambwe n'inka bya bindi byose byo gutaburura imva z'abantu. Uyu rero uyu muzungu nawe ni igitangaza. Aravuga ngo arengotse, ngira ngo arazwi cyane mu buhezanguni bwe. Murumva no buhezanguni aragenda akavuga ngo ntabwo ashaka ko arengotse aza gushyingurwa mu Bufaransa. Ibyo ngibyo nakanyuzemo. Reka turebe ibindi binyamakuru byagiye bivuga. Iki kinyamakuru Libération cyaranditse ngo génocide des Tutsi Rwanda, ultime sanction pour le colonel de l'Apocalypse. Ni kuvuga bati koroneri w'icuraburindi yabonye igihano. Ni inkuru rero yanditswe n'uyu munyamakuru witwa
Maria Malagardis nawe muramuzi, ni umuhezanguni uba hariya mu Bufaransa wandikira Liberation. Ni inkuru yatangaje kuri 26 z'ukwa cyenda. Hanyuma ikindi kinyamakuru Les Nouvelles de Kigali à Bruxelles via Dakar. Iyi ni ikinyamakuru cy'umuntu witwa Muhigana Placide usigaye i Dakar. We yaranditse ashyiraho bya bintu naberetse byo kuri Facebook, aho Ashira Bagosora yavugaga ati ripu papa. Ariko we ikintu cyamutangaje nuko ngo ikinyamakuru igihe ngo cyanditse ngo Bagosora yapfuye, aravuga ati ubundi mu Kinyarwanda ntabwo bisanzwe umuntu avuga ko yitabye Imana, mbese arashaka kwerekana ko harimo akantu katena. Ariko reka turebe mu gihe nyine ibyo banditse ni igitangaza. Mu gihe igihe rero wa mugani murabona ko cyanditse ngo Colonel Theoneste Bagosora yapfuye. Rero aravuga ati bagombye ko baravuze ngo yitabye Imana ati kuko ntacyo byari kubatwara. Ariko nyine nkuko nahoze mbivuga, ubundi umuntu yitabye Imana ntabwo umushinyagurira uko yaba ameze kose. Ariko icyo nshaka kugarukaho ni iki? Icyo nshaka kugarukaho ni uko mubonye ibinyamakuru byose twavuze byose biravuga biti Colonel Theoneste Bagosora niwe wari cerveau du génocide, no kuvuga ko ari we mbese wari kizigenza mu bintu byo gutegura genocide, iriya genocide yakorewe Abatutsi. Ibi bintu ariko nuko nabajije umunyamakuru ndavuga nti ariko se ibintu bya Bagosora ko bizwi, birazwi nyine ko Bagosora yaburanye koko bakashaka kumuhamya ko ari we kizigenza, ko ari we wateguye genocide. Ariko ibyo bintu ubucamanza bwa Arusha bwabitesheje agaciro. Nabajije rero umunyamakuru w'umwuga we Ntanga ndamubaza ariko bishoboka bite ko ibinyamakuru bizi ukuri, bizi ko Bagosora batigeze bamuhamya icyaha cyo gutegura genocide, kuki ibinyamakuru bikomeza kubisubira? Umunyamakuru rero yasobanura ambwira ko ubundi ibinyamakuru byose n'ibinyamakuru biba bishaka amafaranga, ntabwo nta kinyamakuru cyandika kugira ngo gishimishe abagisoma, cyandika cyane cyane kigira ngo kigire abantu benshi bagisoma kibona amafaranga. Yambwira rero ati naburiya biriya binyamakuru byose igihe Bagosora bajya kumuca urubanza byavuze ko Bagosora ari umuhezanguni, ko ari we wateguye genocide, ko ari umwe mu bantu bayigize mbese bakizigenza. Ati ubu ngubu rero ikinyamakuru cyongeye kwihandagaza kikavuga ngo ntabwo ari byo, ati cyataba abasomyi bateye ubwoba. Ati niyo mpamvu ubona biriya binyamakuru byose maze kubereka by'Uburayi by'Abafaransa by'iki, ati nta na kimwe gishobora gutinyuka ngo kivuga ngo twaribeshye. Ati kuko yavuze ngo baribeshye ni ukuvuga ko abantu bavuga bati cya kinyamakuru ni fake koko. Bakomeza no gusubiramo amakosa kandi baza yariyo. Niyo mpamvu nyine ibinyamakuru byose naberetse mubona bisubiramo cerveau du génocide, bisubiramo cerveau du génocide. Donc ni ijambo baba barafashe bakaricuruza, bya bintu babwira bya za lobby, baba barafashe nka ririya jambo bati tuzagira cerveau du génocide noneho tubikwize. Nibyo rero bafashe muribuka ko Bagosora bajya kumucira urubanza kuko icyo gihe ibinyamakuru byose byisi byaravuze ngo cerveau du génocide. Noneho Canada Ponte ngira ngo niwe uriho araza na procureur baravuga bateze cerveau twayitiriye bimunaniye rero nibwo Bagosora yaburanye. Baravuga bati Bagosora tumanagweho icyaha cyo kuba yaricaye akumvikana n'abantu bagategura genocide. Ibyo bintu rero ntabwo abanyamakuru bashatse kubisubiramo kuko urumva ni bagize ibyago nyine ibyo batekerezaga ntabwo ari byo. Noneho nabajije n'abantu babihugukiye ndavuga nti se n'ubwo Bagosora bari bamuhariye icyaha bamuhamije icyaha cya burundu, ariko barajurira bigeze mu rubanza rw'ubujurire bamuha imyaka 35. Ndamubaza ndetse kubera iki imyaka ye bayigabanyije, ambwira ko biriya byo kumuhamya icyaha cy'uko ari we wabaye wateguye genocide cyavuyeho. Ndamubaza ndetse noneho bamuhaniye iki, ambwira ko bamuhaniye kuba muri ruriya rubanza rwa Arusha ngo hari icyo bitaga responsabilité du supérieur hiérarchique. Ni ukuvuga ko bo baravuze bati Bagosora warategekaga, wari directeur de cabinet muri ministère y'ingabo z'igihugu. Ni ukuvuga rero ko abantu bose bicanye washoboraga niwe wategekaga. Ni ukuvuga ko niba baranicanye utababwiye ariko niwe wabategekaga, ni ukuvuga rero ko ugomba kubyishyura. Nibyo bita la responsabilité du supérieur hiérarchique. Iki kintu Arusha cyarakoreshejwe cyane. Ariko se Bagosora reka bice mu yanjye gatoya kuko nigeze no kubivugaho, kubera iki batamuhaniye icyaha cyo kuba yarumvikanye n'abantu bagategura genocide? Nuko ibintu byo gutegura genocide Arusha barabiburanye birananirana.
imanza zose iyo zajya gutangira abavoka bose baravugaga bati nimubanze mutubwire niba koko jenoside yarateguwe muduhe ibimenyetso. Icyo gihe rero abavoka batangiye Arusha harimo abavoka by'ibyatwa, harimo umunyamerika witwa Peter Robinson, harimo umunyakanada witwa Robert Philpott, harimo undi munyamerika witwa Clark, harimo abantu b'abavoka bakomeye cyane baravuga bati bakishingikiriza cyane ku rubanza rwa Nuremberg ruriya rwaburanishije bariya banazi bo mu Budage, bakavuga bati icyo gihe abanazi bababuranya berekanye ko bateguye ibintu bagashyiraho defuragaz biriya byo kugira ngo bazatwikiremo abantu, bagashyiramo ibiki baravuga bati ibyo ngibyo byose berekanye ko ari ibimenyetso byari bihari byerekana ko umugambi wari uhari wo kugira ngo bazica abayahudi babatwike. Batari ko mu Rwanda natwe nimutwereke icyerekana ko habaye itegurwa nk'iryo ngiryo, uretse ko burya n'urukiko rwa Nuremberg rwahaye ibihano bariya abasirikare b'Abadage bishe abayahudi, ntabwo rwigeze rugira uruha ibihano kubera jenoside ni ikintu gishya cyaje mu Rwanda. Ni ukuvuga rero ko urukiko rwa Arusha nibwo bwa mbere, ni ukuvuga ko nibwo bwa mbere rwashyizeho icyaha rwahanishije umuntu, rwahannye umuntu kubera icyaha cya jenoside. muribuka ko umuntu wa mbere bahannye kubera jenoside nuriya Jean Paul Akayesu yari burugumesitiri wa komine ya Taba hariya muri za Gitarama ya kera, ngo ni Muhanga. Urumva rero ni ibintu bidafututse kuko bavuga ko jenoside yakozwe n'interahamwe. Jean Paul Akayesu yari muri MDR, ntaho yarahuriye n'interahamwe, ariko niwe wa mbere bahamije icyaha cya jenoside. Noneho rero abo bavoka mbabwiye bamaze kukameza bati nimutange ibimenyetso byerekana ko iyo jenoside yateguwe. Baragenda rero barabishaka barabibura. Noneho abajije barusha mu rukiko rwa mbere rw'emezo baravuga bati ibyo bintu byanyu ntabwo byumvikana. Noneho bajuriye rero procureur arajurira aravuga ati ibyo bintu ntabwo mbyemeye byo kugira ngo ngombe kwerekana ko habaye itegurwa rya jenoside. Nibwo rero bigiye mu rukiko rw'ubujurire Irahe, bigiye mu rukiko rw'ubujurire Irahe baravuga bati amayinga iyi bintu ko bigiye kudukomerana kuko urumva byari imitekinika noneho bavuga ko babigenza. Abajije rero baricara baravuga bati habaye ikintu cyitwa constat judiciaire. Ngira ngo ushize nacyo basobanura ikintu cyitwa constat judiciaire cyakamejeje hariya Arusha kigatuma ibintu byose bizamba. Constat judiciaire ni ukuvuga ngo inkuru n'ikimomo birazwi n'abantu bose, ni kimenya bose ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi, ko kandi iyo jenoside yateguwe. Nuko rero byatangiye batangira gucira abantu imanza. Baravuga bati ntabwo procureur azongera kuvuga ngo nagombe kwerekana ko ibintu byateguwe n'ibindi, bati ibyo bintu biremewe nta kongera kubisubiraho. Nuko rero byagenze, iyo constat judiciaire bayishyira aho ngaho, baravuga bati nuko tuzajya tubigenza, nta kundi bizajya. Cyane ko n'icyo gihe nyine bashyiragamo na kiriya kibazo cy'indege, bakavuga bati umuntu wahanuye indege niwe watumye haba buriya bwicanyi ndengakamere, niwe watumye haba jenoside. Muzi ko icyo gihe nabwo icyo kibazo cyarakomeye. Uriya Louise Arbour ashyiraho itsinda ryo kugira ngo bajye kwiga icyo kintu. Hari harimo umuntu wari ushinzwe bariya bashakashaka ibyaha witwaga Michael Hourigan wo muri Australia. Anketi barazikoze bazigize ibanga. Uwo Michael Hourigan niwe wa mbere wavuze ati nyamara anketi twakoze byerekanye ko FPR ari hano indege. Noneho bamaze kubimenya baravuga bati ibyo bintu muzongera kubivuga. Urumva ko yahise avamo, harimo n'abandi bari bafatanije bose. Ngira ngo ubu abenshi bagenda bakendera ariko basize babyanditse bavuze bati izo nketi zirahari, bazitariza nkete special. Mwabonye ko ari zo Judy Riva yabonyeho agace gatoya akandika cya gitabo cye cyitwa rero Judison. Burya ni za nkete special yashumyeho gatoya kuko ni dosiye ikomeye cyane ko ubu iyi jenoside bavuga yakorewe abatutsi mu Rwanda ntabwo irarangira, iracyafite ikibazo gikomeye cyane kuko niyo hazarenga imyaka 100 bizasubirwamo kuko bazabanza bibaza kiriya kibazo cy'indege, bongere basubire muri ibi ngibi byo bavuga byo kwitegura. Ndetse muri ibi byo kwitegura muribuka ko hari ikindi gitabo naberetse cy'umugabo witwa Amadou Deme
uyu mugabo rero witwa Amadou Deme yanditse igitabo mu cyongereza ariko ubu kimaze gushyirwa mu gifaransa, cyashyizwe mu gifaransa na Dr Putz uba hano mu Bubiligi, cyitwa ngo Quand les vainqueurs racontent l'histoire, les victimes des Nations Unies au Rwanda. Aravuga ati iyo abantu batsinze aribo bandika amateka, ati ibintu n'igitangaza, ati buriya abantu bapfuye mu Rwanda ni Loni yabiteye. Uyu mugabo rero yarashinzwe iperereza mu biro bya Dallaire. Aravuga rero muzi ko muri bimwe bavuga byerekana ko iriya jenoside yateguwe, bavuga ko ngo babonye aho intwaro zari zihishe zo kwica abatutsi. Uyu Amadou Deme aravuga ati umuntu waje kuduha iyo nkuru yitwaga Jean Pierre, niko twaramwise akabyino akazina k'akabyiniriro kugira ngo nyine batamenya uwo ari we. Yaravuze ati twarajyanye kubera ko ari njye wari ushinzwe kuneka, ati turajyana kugira ngo nyereke izo ntwaro aho ziri, ati ndagenda nsanga hari akabunda kamwe, ati none hambwira ko ngo tuzamubwira igihe tuzamanukira kugira ngo dushakashakishe izo ntwaro, ati noneho aho hantu azahashyire nyinshi, noneho dosiye ibe dosiye. Aravuga rero ati Dallaire igihe ntari namubwira n'ayo makuru yahise yandika ibaruwa yandikira Loni, ati twabonye umuntu rwose watubwiye ko hari intwaro agahishyi zigiye kuzamara abatutsi, ati none ntazari zihari. Uyu mugabo rero arabivuga cyane akavuga ati Dallaire yarabizambije ibintu byose, ariko murumva ko icyo nshaka kwerekana uko muri ibintu bya jenoside yakorewe abatutsi harimo ibintu by'itekinika wagira ngo n'amahanga yarabifitemo inyungu kugira ngo byemezwe. Ibyo ngibyo abashakashatsi n'abanditsi nibo bazabivuga kera, kuko uyu mugabo rwose arabivuga, aravuga ati le fameux fax du 11 janvier 94 envoyé par le général Dallaire au siège de l'ONU à New York a été prétendument considéré comme une alerte d'un génocide imminent. La vérité est ailleurs. Dallaire n'en a jamais parlé avec l'informateur Jean Pierre. C'est le capitaine Amadou Deme qui l'a interviewé, a été avec lui sur le lieu pour voir la supposée cache d'armes. Jean-Pierre voulait savoir quand Dallaire prévoyait la fouille de l'endroit afin de garnir au préalable le cache pour que l'opération réussisse. Capitaine Deme a transmis son désidérateur informateur à Dallaire, qui d'ailleurs a reconnu la véracité de son montage lors de son témoignage au TPA Arusha dans le procès militaire 1. Amadou Deme rero aravuga ati twaragiye n'umugabo nyine bereka aho hantu hari intwaro, ariko ngo tumaze tuzane intwaro bambe bamubwiye ngo igihe bazamanukira gukora operation noneho azakire, noneho abibwira Dallaire rero ntiyabyemeye kubera nyine numva yarafite indi plan ye. Dallaire ariko ngo yageze aho abageze arusha kuko arusha nababwiye ko hari bavuka bihangange, yagezeho baramukanyaga arabyemera, aravuga ati kuko ibyo bintu nibyo ntabwo. Ni ukuvuga rero ko aya mateka ya jenoside yakorewe abatutsi ntabwo yarangiye, haracyarimo ibintu bya tena abashakashatsi bazasubiraho mu yindi myaka, cyane cyane wenda n'ubutegetsi bwa FPR bumaze kuvuga, kuko murabona ko aribwo bugenda buzinzika bukinga n'ikibaba. Ariko burya abantu bajye bamenya ko ukuri kuri ahandi. Iki kibazo kizasubirwamo, kuko iyo ubonye nk'ubu ukuntu bavuga bati hari jenoside yakorewe abahutu, ugasanga abantu bamwe barabyemera abandi ntibabyemera, impaka ni ndende. Ubu abakurikira amakuru mwabonye ko hari impaka ndende kuri icyo kibazo, ariko ntabwo ari izo mpaka ndende zifite ishingiro kandi zizanagaruka mu myaka izaza. Ni ukuvuga rero ko ikibazo abazategeka u Rwanda mu myaka izaza baracyafite ingorane zikomeye cyane, kuko ibyo ni ibibazo byose babitegereje. Ubundi byari byiza bigeze nk'ubutegetsi nk'ubu bugeze gutyo bukavuga buti reka ikibazo tugicoce, ariko ntabwo ariko bigenda. Barimo baravuga bati reka dukomeze tuzinzike ruzacika twambutse. Ni ukuvuga ko mu gifaransa hari umugani uvuga ngo après nous le dirige, bati wenda nituba twagiye hazaza umuhengeri. Ibyo ntabwo ari ibyacu, ariko tuzaba twakuyemo yacu. Impamvu ko iki kibazo kizagaruka, mwumvise ko ari Abongereza n'Abanyamerika batangiye kuvuga bati mu Rwanda ntabwo usanga badashaka kongera kuvuga jenoside yakorewe abatutsi. Baravuga bati mu Rwanda muri jenoside hapfuye abantu bose. Ibyo ni ibyo ngira ngo mu mwaka ushize Abanyamerika n'Abongereza banditse itangazo bavuga ko itariki ya 7 y'ukwezi kwa 4 ya buri mwaka igomba kwibuka Abanyarwanda bose bapfuye. Bavuga bati ntabwo ari abatutsi gusa bapfuye, hapfuye n'abandi b'Abanyarwanda, Abahutu ndetse n'Abatwa. Nkuko rero mubibona turi kuri icyo kibazo cya jenoside, murabona ko Abanyamerika iteka nkuko nabibabwiye ko bavuze ko mu Rwanda
habaye ubwicanyi bwibasiye abanyarwanda. Murabona uyu mwambasaderi w'abanyamerika ngo yitwa Deb McClain bagiye gusura ku Gisozi ejo bundi ku itariki ya 25. Yaranditse rero wenda inyandiko ye ntigaragara cyane hano, ariko reka ndebe ko hari umuntu wayishyizeho aho bigaragara. Murabona kuri konti uyu muntu we yagerageje no gushyiramo imirongo. Uyu mwambasaderi w'abanyamerika Deborah McClain aravuga ati to all Rwandans, ku banyarwanda bose. Ni ukuvuga rero ko yari ku Gisozi, ariko ntabwo yavuze ko bya bindi nyine navuze ko abanyamerika bakomeza kuvuga ko ibintu byabaye mu Rwanda byibasiye abanyarwanda bose. Nawe nibyo yatangiye avuga, ndetse akavuga ko iriya memorial ifite inshingano zo kurinda amateka y'abantu bose. Aravuga ati we all have a responsibility to protect the history of every single human. Ni ukuvuga ko tugomba ruriya rwibutso rufite inshingano zo kurinda amateka ya buri wese, y'abantu bose, mbese umuntu wese, ikiremwamuntu icyo ari cyo cyose. Murumva rero abagashyizemo nubwo nyine ateruye cyane, ariko ngira ngo murumva aho biganisha. Ngira ngo iyi dosiye ya Theoneste Bagosora Imana muri uko dashira, reka tube turekeye ahangaha. Indi nkuru rero yavuzwe ikaba ndetse Kimomo n'urubanza rwa Rusesabagina, aho urukiko rw'i Kigali hariya rwamukatiye imyaka 25. Ibinyamakuru by'isi yose ariko byabyanditseho byose kandi bivuga ko Rusesabagina atabonye ubucamanza bukwiye, ko bwari ubucamanza bw'itekinika busa naho butatumye agira uburenganzira bwe bwo kwiregura busesuye. N'iki kinyamakuru cyitwa Knack cy'Ababiligi kiravuga kiti Paul Rusesabagina bamukatiye imyaka 25 bavuga ko akora iterabwoba. Ni inkuru ya wa munyamakuru Peter Veraninde, nawe arerekana ko Rusesabagina atabonye ubucamanza bubereye, ko urukiko rwagiye rukabitekinika rukamukubita iriya myaka. Iki kinyamakuru cya Voix de l'Amérique nacyo kiravuga kiti Right Group Condemns Rwanda, biravuga kiti Rusesabagina bamukatiye imyaka 25, ariko nacyo kiravuga ko iyo myaka nta kintu cyemeza, nta kintu cyerekana cyishyigikiye cyatuma bamukatira iriya myaka, kuko urubanza rurimo itekinika. Iki kinyamakuru cy'abanyamerika cyitwa The Times nacyo murabona ko kivuga ko Rusesabagina ari prisonnier de conscience. Ni ukuvuga ko bamufunze, bamukatiwe igihano kubera ibyo atekereza, ntabwo ari kubera ibyo yakoze. Murabona hano President Bush igihe amwambikaga umudari wamaye ngo ni Presidential Medal of Freedom from George Bush muri 2005, nyine bamwambitse umudari uburenganzira bwo kwisanzura, uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ikinyamakuru cyitwa Democracy Now nacyo cyanditse ko Rusesabagina bamukatiye imyaka 25 bavuga ko bamwagiriza ibikorwa by'iterabwoba. Yashyizemo rero n'umukobwa w'ibyo yavuze, Karine Kanimba, yavuze ko papa we nyine bamukoreye iyicarubozo, bakamushimuta, bakamwima uburenganzira bwe bw'ibanze. Mbese nubwo nababwiye ibinyamakuru byose byanditseho byavuze ko Rusesabagina atabonye ubucamanza busesuye, atabonye ubutabera busesuye. Uyu mugabo witwa Tom Zoellner nawe aravuga ati yasubira muri ya ntuza ya The Times de London, navuze ngo ni abanyamerika. Times de London ivuga ko Rusesabagina nyine yarenganye, ari prisonnier de conscience. Prisonnier de conscience ni ukuvuga umuntu bahura ibitekerezo bye. Ngira ngo muri abo bose bavuze ko Rusesabagina yarenganye, inkuru irimo wenda isa naho itabyemeye n'uyu mugabo witwa Willis Sharita mu kinyamakuru cyitwa Rwandan Voice, ni kuvuga ati ijwi ry'u Rwanda. Willis Sharita rero we avuga ko Rusesabagina ahubwo ibihano bamuhaye ari bito cyane, ko yagombye kuba nka bindi bya Yezu ngo nabambwe. Aravuga ati Rusesabagina ibihano bamuhaye ni bito cyane. Willis Sharita rero ni umuntu murumva agaco aherereyemo, ni umuntu ushodekanye na Kigali, ariko ibintu n'igitangaza. Willis Sharita nongeye kureba muri confidence, anga Willis Sharita ari umuntu
ari b'abantu ba kera. Ulysses Sharita buriya ni umuntu uzwi mu mateka y'inkotanyi, niwe watangiye gukotana mbere y'abandi. Niwe rero yabaga muri Canada afite muri za 89 igihe FPR yiteguraga gutera, ari muri bake bandikaga impuruza we na Professeur Kimenyi. Icyo gihe rero bari bakaze, ariko uriya Ulysses Sharita buriya niwe abantu bafite ibyo, nta nubwo ari impunzi, niba abantu abuzukuru be abasekuruza be bahunze ibintu bya za Rucushu, murumva ni mu 1800. Ise rero nako sekuru yitwaga Ntamwete rero ahunga bwa bwicanyi bwa Rucushu, kuko buryo bwicanyi bwa Rucushu baricanye baramarana, abantu benshi bajya hanze. Ise rero bambeye sekuruza witwa Ntamwete aragenda ajya hakurya y'umupaka. Icyo gihe imipaka ntabwo yari imeze nk'ubu ngubu, barakomeza babiyongiyeyo kugeza igihe ise kubera nyine urumva bari hakurya y'umupaka. Uriya Ntamwete rero abyara witwa Sharita Kosia. Sharita Kosia rero ariga aba umupasitori w'umwanglican, kugeza igihe rero yagarukiye mu Rwanda mu 1925. aza hariya i Gahini, niwe washinze rero, umwe mu bashinze misiyoni ya Gahini. Muri 1935 uriya Sharita Kosia ajya i Burundi ashinga iriya misiyo y'abaporose ahantu hitwa Matana. Hanyuma agaruka mu Rwanda asubira i Gahini, ndetse ajya nishyira, mbese arahavuruka hose. Amaherezo rero yasubiye i Bugande muri 1956-1957 aba musenyeri wa Mbarara muri Ankole. Ni ukuvuga rero ko ntabwo yaje mu Rwanda kimwe ubu abantu baravuga ngo ngende umunyarwanda, undi ati ngewe ndiki. Ariko muri icyo gihe imipaka yari yoroshye, muri ukuntu yavaga i Gahini ari musenyeri, akongera akajya i Mbarara akaba musenyeri, akongera akagira ate. Uriya rero Ulysses Sharita ni umuhungu uriya Sharita Kosia, uriya mupasitori. Sharita rero uyu nguyu Ulysses wanditse ibi ngibi, muri igisekuruza cye iyo gihera, ni umuntu wakomeje gukotana igihe inkotanyi zashaka gutera. Hari igihe u Rwanda rwavuze ruti impunzi zishaka kureba u Rwanda uko rumeze muzaze. Icyo gihe Ulysses Sharita ari mu bantu bashatse kuza, ariko akavuga ngo nibamanze bamwandikira ibaruwa ngo bamutumire nk'umuntu ukomeye cyane. Igihe rero ariko urumva yashakaga urwiyenzo, yagira ngo nyine yumve koko. Urumva ari muri 1989 yarazi ko intambara igiye gutera, ko bagiye gutera intambara. Urumva rero yariyenzaga. Ni ukuvuga rero ko mbese ndashaka kubereka ko uriya Ulysses Sharita ntabwo ari impunzi nk'uko wenda ubu abantu benshi bari mu butegetsi bw'i Kigali bameze. Akaba ari nayo mpamvu wenda arimo yandika kugira ngo arebe ko nawe bamuha akantu, kuko urumva n'umuntu watangiye gukotana kera, ariko murabona ntacyo afite, kandi hepfo ari mu mahanga naho agomba kuba nta kintu afite. Urumva rero baba batakamba banirwanaho kugira ngo barebe niba babibukana bo bakabaha bakaryaho. Inkuru yose abagina rero niyo ngiyo yarazwe n'ibyo byo kuvuga muri aya makuru y'isi yose ko bamurenganije. Ariko iri ni ijwi rimwe rya leta y'u Rwanda nyine rya FPR inkotanyi ryashatse kuvuga ko ibihano bye bamuhaye ahubwo ari bikeya. Maze rero bari badukurikiye ngaho, murakoze. Mwari kumwe na Musabyimana Gaspard, naho kwa mbere utaha ngaho mwirirwa.